Hello, hello guys, kanizere ko mumeze neza, mukaba muri kumwe na Tumukunde Alice. Uyu munsi nkaba nifuza ko noneho tuganira ku bintu byagufasha kwiyubaka ku iterambere ry'ubuzima bwawe, ikintu cyagufasha gutera imbere. So aka kanya ushobora kuba ufite agahinda muri wowe, nta kazi ufite, yewe n'ibyo wagerageje gukora muri business yawe byaranze, warahombye, uba ufite amadeni menshi, uri kwibaza icyo wakora, ntuzi aho uzakura ibyo uzishyura, ndabyumva uraremerewe aka kanya, gusa icyo nagusaba wicika intege, komera muri wowe, ahubwo ibaze ngo ni iki nakora kugira ngo nongere nzamuke, nongere mbe wa wundi nari ndiwe cya gihe. Nshuti yanjye, wikumva ko isi ikurangiriyeho, oya, ubuzima burakomeza kandi ubuzima burahinduka, humura. Ahubwo gerageza utangire ubuzima bushyashya guhera none, kandi ntugire akazi upinga, kuko wenda kamwe wumva utakora niko uzakuramo umugisha wo gukora bimwe wifuza. Ikindi, irinde kwita ku bantu ngo bazabibona gute, ngo babona ko nkora akazi gasuzuguritse. Nshuti yanjye, nta kazi gasuzuguritse kabaho mu gihe kakugaburira, ibyo rero ntubyiteho, ahubwo wowe kora. Rero wikwita ku magambo abantu bavuga, kuko abantu nta gihe bazarekera kuvuga. Niyo wakora ka kandi wumva keza nako hari abazavuga, ahubwo wowe kora icyemeza umutima wawe, ikiri mu mutima wawe. Banza wibaze ati se njye mfite imbaraga zo kubikora? Se hari icyo nshaka kugeraho? Nimba wumva ushaka kugira icyo ugeraho, se kuki wumva ko watinya abantu? Kuki wumva ko utakura amaboko mu mufuka wowe ngo ukore ibyawe? Ukore ikintu icyo ari cyo cyose cyagufasha kubona amafaranga. Irinde gukora igihabanye cyangwa se ngo ujye mu nzira mbi, ariko akazi kazima nubwo wenda twe tubona ko cyangwa abandi babona ngo karasuzuguritse, yewe nawe niko ubibona, gakore, kuko niyo nzira izatuma ubona ibyiza. Ahubwo ibaze wowe uti ese mfite intego mu buzima bwanjye? Hari icyo nshaka kugeraho? Ikindi, gira imbaraga muri wowe, naho niwita ngo barabibona gute, ntacyo uzageraho. Wowe kora, nubikurikiza bizagufasha kwiyubaka. Murakoze. Yari topic ya mbere, nizere ko tuzahura kuri topic ya kabiri, nabwo tuganira ku bintu byadufasha mu iterambere ry'ubuzima bwacu. Murakoze. Yari Tumukunde Alice. Nshuti yanjye, ikintu cya mbere nakwisabira inkunga yawe ikomeye urabizi, kora subscribe and share, like na comment.